amasomo yo kuri uyu wa mbere mu cyumweru cya kane cy'igisibo. Ayo masomo iryo mu gitabo cy'umuhanuzi Izayi umutwe wa 65 umurongo wa 17 kugera kwa 21. Zaburi ni ya 39 mu dukubo n'ivanjili ya Yohana umutwe wa 4 umurongo wa 43 kugeza kwa 54. Isomo ryo mu gitabo cy'umuhanuzi Izayi. Dore ngiye kurema ijuru rishya n'isi nshya, bityo ibya kera byaye kuzibuka ukundi kugeza ubwo bitagitekerezwa, ahubwo ibyo ngiye kurema n'ibyishimo n'umunezero bizahoraho, kuko umunezero nzarema ari Yerusalemu, ibyishimo bikaba abaturage bayo. Kuko nzanezerwa kubera Yerusalemu, nsagwe n'ibyishimo kubera umuryango wanjye. Ntihazongera kumvikana amarira n'imiborogo, ntihazongera gupfa uruhinja rw'iminsi mike cyangwa se umusaza utagejeje ku gihe cye, kuko uzapfa ari muto, azaba amaze nibura imyaka 100, utazagera ku myaka 100 azaba yaravumwe. Bazubaka amazu bayaturemo, bahinga imizabibu barya imbuto zayo. Iryo ni ijambo ry'Imana. Ndakurata Uhoraho kuko wampaye kwegura umutwe, ndakurata Uhoraho kuko wampaye kwegura umutwe, maze ntureke abanzi banjye banyigambaho. Uhoraho Mana yanjye naragutakiye maze urankiza. Uhoraho wanzamuye ikuzimu maze ungarurira kure nenda gupfa. Ndakurata Uhoraho kuko wampaye kwegura umutwe. Nimucurangire Uhoraho mwebwe abayoboke be, mumwogeze muririmba ubutungane bwe, kuko uburakari bwe butamara akanya, naho ubutoneshe bwe bugahoraho iteka. Ijoro ryose ribamarira gusa, ariko igitondo kigatangaza impundu z'ibyishimo. Ndakurata Uhoraho kuko wampaye kwegura umutwe. Uhoraho rero nyumvungirire ibambe, Uhoraho urambera umuvunyi. Nuko amaganya yanjye uhera ko uyahindura imbyino, ikigunira nari nambaye ugisimbuza imyenda y'ibirori. Niyo mpamvu umutima wanjye uzakuririmba ubudatuza. Uhoraho Mana yanjye nzagusingiza iteka ryose. Ndakurata Uhoraho kuko wampaye kwegura umutwe. Nyagasani Yezu nabane namwe. Amagambo yo mu ivanjili ntagatifu uko yanditswe na Yohana. Iyo minsi ibiri irangiye, Yezu ava aho ajya mu Galileya. Yari yigeze kwemera ubwe ko ni nta muhanuzi wubahwa mu gihugu avuka. Nuko agera mu Galileya, Abanyagalileya bamwakira neza kuko bari babonye ibyo yakoreye i Yerusalemu byose ku munsi mukuru, nabo bari bagiye mu munsi mukuru. Yezu agaruka rero i Kana ka Galileya, aho yari yahinduye amazi divayi. I Kafarinawumu hari umutware w'ubwami wari urwaje umwana. Yumvise ko Yezu yavuye mu Yudeya akaza mu Galileya, aramusanganira aramwinginga ngo aze amukirize umwana kuko yari agiye gupfa. Yezu aramubwira ati, iyo mutabonye ibimenyetso n'ibitangaza ntimwemere. Umutware aramubwira ati, nyagasani banguka umwana wanjye atarahwera. Yezu aramusubiza ati, genda umwana wawe nimutaraga. Uwo muntu yemera ijambo Yezu amubwiye aragenda. Abayagitirimuka abagaragu be baramusanganira bamubwira ko umwana we ari muzima.
amubaza igihe yoroherewe, baramusubiza bati n'ejo ku isaha ya karindwi nibwo umuriro wamuvuyemo. Se w'umwana amenya ko kuri iyo saha aribwo Yesu yamubwiraga ko umwana we ari mutaraga, nuko aremera hamwe n'urugo rwe rwose. Icyo kiba ikimenyetso cya kabiri Yesu yagikoze avuye mu Yudeya agarutse mu Galileya. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Yesu Kristo akuzwe. Kuri uyu munsi rero Nyagasani Yesu Kristo wapfuye akazuka aje adusanga kugira ngo adukize agahinda, kugira ngo adukize uburwayi bw'umutima n'ubw'umubiri, kugira ngo adukize ukwemera guke, kugira ngo aduhe kwishimira kuba muri we ubuziraherezo. Hari ikimenyetso gishobora kukwereka ko ukunda undi cyangwa umwanga. Iyo mukunda, iyo umubonye urishima. Waba umwanga, umutima wawe wamubona, cyangwa se wamubona umutima wawe ukaba ukundi. Kuba azi kwangana. Umuntu yakwibaza rero twebwe na Yesu Kristo uko duhagaze. Iyo intumwa zabonaga Yesu nyuma y'aho azukiye zuzuraga ibyishimo, nkuko wabisanga muri Yohani umutwe wa 20 umurongo wa 20, abereka ibiganza n'ibirenge maze ibyishimo birabasaga. Ibyishimo byo kubana na Yesu. Mu isomo rya mbere rero batubwiye isoko y'ibyo byishimo mu gitabo cy'umuhanuzi Izayi, ubwo haravuga ati ngiye kurema ijuru rishya n'isi nshya. Ijuru rishya n'isi nshya. Mu buzima bwacu iyo Yesu Kristo adukozeho akaturema bundi bushya, akaturemera ijuru rishya n'isi nshya, nta gushidikanya ko atubera n'ibyishimo. Kuko muri iyo si nshya, muri iryo juru rishya, Yesu Kristo bafitemo umwanya w'ibanze, umwanya wa mbere. Niwe byishimo byaba hato, niwe buzima bw'abahatuye. Niko kuri bavuga kukanyura umutima wabo Yesu Kristo. Dushobora kwinjira mu bintu bifatika aho duhurira na Yesu mu buryo bunyuranye. Ese twishimira kujya mu misa, kumva misa? Niba kumubwiye kujya mu misa wumva biragushimisha? Ese bigushimisha ko uri buhure na Yesu cyangwa uri bwihurire n'inshuti zawe? Umugani wa ya ndirimbo ngo hari mu gitondo cyiza cya Noheli duhurira mu misa, ya ndirimbo ya kera, mu misa uhuriramo na Yesu cyangwa wagiye kwihurira n'abo bantu nyine? Kuko hariho umuntu ushobora kwishimira kumva misa mu by'ukuri kubera ko ahurira n'inshuti ze, nta kindi. Yesu kandi Yesu ntari muri izo nshuti. Niyo kandi yaba muri izo nshuti, niba atari inshuti ya mbere, ntabwo bishobora ntabwo ashobora kuba ibyishimo by'umutima wawe. Mu mutima wacu Yesu yicara ku mwanya wa mbere, iyindi ntabwo ayikwirwaho. Indi ntebe yose tumutereye mu mutima iyo itari iya mbere ntabwo yikwirwaho. Akaba yigendeye rero akongera agasubira hanze agakomeza agakomanga kugeza iyo uzemera kumuhera iya mbere kugira ngo akubere ibyishimo. Icyo gihe mu buzima bwawe
haremwa ijuru rishya n'isi nshya. Dushobora kubifata isi n'ahangaha turi, kuba turi kubaho nk'ibiremwa bishya, ariko se turimo turagana he? Aho hantu hashya abantu nyine mu rwego rw'iyesi bafata bafata ibyerekezo, bagafata imigambi yo kurangiza ibintu bya hano munsi. Mu gihe tugihari ibyo bigomba gukorwa, ariko niba ari byo umuntu arebye gusa nk'abantu b'abakirisitu byaba biteye agahinda. Tureba kure y'ibyo umuntu ashobora kukwereka hano ku isi, kubera ko Yesu Kristo aruta ibyo n'abo twatunga hano ku isi n'abo twabana bose hano ku isi. Bityo nk'uko Yesu Kristo abivuga muri Yohani 17 asabirabe ate, icyo ngusaba si ukubavana ku isi ahubwo ni kubarinda ikibi. Kuba ku isi atarabizi ubuzima bushya tugana mu ijuru rishya, iryo juru icyizere cyo kuritahamo kitubeshaho muri ubu buzima, kikadufasha gufata imigambi mizima kandi kikaduhumuriza mu bibazo dushobora guhura nabyo, ku buryo ibyishimo duterwa no kubana na Yesu Kristo nta kintu na kimwe gishobora kubitwambura. Nuko reka rero ubuzima bwacu Yesu akaburema bundi bushya, akaturamburiraho ibiganza, akadufungura amaso, akaduhumura amaso, akadufungura amatwi, akakora ku rurimi rwacu rukagobodoka rugashobora kuvuga izina rye Yesu Kristo ni Nyagasani. Sinzahwema kubivuga kandi si njyewe wanabivuze, ni ijambo rya Nyagasani. Hari abantu bafite ubumuga ku rurimi, bafite ubumuga ku rurimi badashobora kuvuga Yesu Kristo ni Nyagasani. Timuraho Yesu akuzwe kekada Yesu mugira amahoro ya Kristo Yesu Yesu. Nyagasani Yesu rero turamureho ibiganza atwigishe kumuvuga, we kuri tuvuga, we kuri twamamaza, ukuri kuturengera, ukuri kuzaducira n'urubanza. Ariko muri iki gihe kuturamburiyeho ibiganza by'impuhwe kugira ngo we buri wese abone ukuri kw'ibyaha bye, abyicuze mu kuri kandi abireke mu kuri abifashijwemo na Yesu, abeho abeshweho nawe agira ubuzima. Nyagasani Yesu rero ashaka kudukiza ibintu byose bidutera agahinda. Mu by'ukuri muvandimwe, ubabajwe n'iki? Niki kigutera kubabara? Washatse Yesu uramubura? Cyangwa nuko wamuteye umugongo? Ese umuntu ashobora gushaka Yesu ntamubone? Hari wahita asubiza ati rwose ntabwo ntagize, ariko Yesu simubona rwose. Reka tujye mu misa rero, dore ntama w'Imana dore ukiza ibyaha by'abantu. Ese waramubonye koko? Ntabwo ujya urebayo cyane n'abatarebayo. Igihe bazamuye Yesu bamwerekana mu karisitiya wakubika umutwe, hanga amaso Yesu, amaso yacu twayahanze Uhoraho kugeza igihe azatugirira impuhwe. Hanga amaso Yesu akugirira impuhwe. Nyagasani Yesu nkiza aka gahinda, kuki nababara kandi uri ibyishimo byanjye? Nyagasani Yesu
ariko akenshi mu by'ukuri ikitubuza nyine ibyo byishimo ni uko Yesu ibyishimo byacu ataba yicaye kuri ya ntebe ya mbere mu mutima wacu. Hari ibindi cyangwa hari abandi baba bayicaye, bityo ibyo bintu bindi kuko byo bihungabana, umuyaga wabihuha cyangwa se izuba ryabivaho cyangwa ibindi binyambaraga byose bya hano ku isi na bya byishimo byawe, umuyaga ugahita ubigurukana. Yesu Kristo byishimo byacu, Yesu Kristo wapfuye akazuka. Kimwe rero mu bikomere bikomeye abantu tugendana nyine ni uko iyo somo rya mbere riravuga ibyishimo, kuri bamwe iryo jambo wagira ngo ntiribaho. Agahinda gusa. Hari n'abantu bibwira ko agahinda ntacyo kabatwara, bakishimira kukabamo. Mu by'ukuri muri rusange nta mpamvu zigaragara cyo kugira ngo umuntu ashegeshwe n'agahinda bigezaho. Reka nguhe umuti. Niwumva hari ikintu kigiye kukubabaza, ujye uvuga uti, mu izina rya Yesu nanze roho mbi y'agahinda. Nurangiza na none uti, Yesu we, singirizwa muri ibi byose byanteye kubabara. Singizwa Yesu Kristo wamfiriye ukazuka. Igihe cyose cya gishuko kigiye gishatse kuzamuka mu mutima wawe, usubiremo ayo magambo. Bizarangira. Kubera ko Yesu ni ibyishimo byacu, kandi izina rye ntirishobora kuvugirwa ubusa. Ariko niba wowe ubwawe uretse k'agahinda kagakomeza kakaguhondahonda, kazanaguhondanga maze kaguhorahoze, agahinda karica. Umunyarwanda yaravuze ngo agahinda nikica kagira mubi. Yarabeshye. Agahinda aho kwishe se kangane bangana iki aho? Abiyahura kubera agahinda bangana iki? Hariho n'abariho batariho kubera guhora n'agahinda. Yesu Kristo rero uyu munsi arahingutse kugira ngo akore kuri buri wese. Yo, ariko se kungukunda, humura. Ndashaka kukurema bundi bushya, kukuremera isi nshya n'ijuru rishya mu buzima bwawe. Ndashaka uko umbera ibyishimo nanjye nkakubera ibindi. Ndashaka ko umbera igisingizo nkakubera ikindi. Singizwa Yesu Kristo wapfuye ukazuka. Icyo gihe rero iyo umuntu azanzamutse avuye aho ngaho ikuzimu, aho agahinda kaba kamuhekenyeye, ashobora kuvuga nko muri ya Zaburi ati, ndakurata Uhoraho, cyangwa se ndakurata Dawe, cyangwa se ndakurata Yesu, ndakurata Roho Mutagatifu, kuko wampaye kwegura umutwe. Yegura umutwe, Yesu Kristo ni muzima, Yesu Kristo ari kumwe nawe. Gura umutwe umurangamire, Yesu Kristo ni muzima. Singizwa Yesu Kristo wapfuye ukazuka, wowe ibyishimo byanjye. Yesu rero arakiza pe, ariko twemere ko ari kumwe natwe. Humura Yesu ntari kure yawe, muhamagara nitaba. Yesu we, singizwa Yesu, nabara Yesu, nkiza Yesu, nkiza agahinda Yesu. Singizwa Yesu Kristo wamfiriye ukazuka. Ivanjiri rero Yesu arakize, ariko akavuga akababazwa n'abantu bamusaba ibimenyetso. Ese nzabwirwa n'iki ko? Yesu Kristo ni inzira, ukuri n'ubugingo, ntabeshye. Kandi abamurimo ntibayo. Usibye n'ibyo, muri Yohana 8:12 Yesu ati, ndi urumuri rw'isi, unkurikira ntagenda mu mwijima, ahubwo azagira urumuri rutanga ubugingo. Mvuze niba Yesu Kristo aguhamagaye itaba, humura. Ni urumuri, umwijima ntuzagutsinda. Icyo yaguhamagarira cyose,
kandi kimwe mu bimenyetso simusiga cy'uko Yesu Kristo muri kumwe mu byo urimo gukora ubu ngubu ni uko biguteye ibyishimo. Niba nta byishimo bifitemo ni uko uburwayi bwatangiye, kandi ahinda twavugaga tabaza Yesu, kandi umutabaza umwemera, umwemera azagukiza. Akwiye kwishimira muri we. Ntabwo yaturemeye kubabara, ntiyaducunguriye kubabara, yaducunguriye kwishimira muri we ubu n'iteka ryose. Ibyo mbibabwiye kugira ngo ibyishimo byanjye bibabemo, kandi ngo ibyishimo byanyu bisendere. Yohani 15:11. Mubyeyi Bikira Mariya dufashe rero ibyishimo bya Yesu Kristo kuri akazuka bitsinde mu buzima bwacu ikitwa gahinda cyoje, ikintu cyose cyadutera gushavura, ahubwo ibyo byose bihinduka ibisingizo bya Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Mu izina rya Yesu no kubw'amasengesho ya Bikira Mariya, roho mbi zose zitera abantu agahinda nizikirwe mu izina rya Yesu, nizibohwe n'umusaraba wa Yesu Kristo. Mbese izina rya Yesu ritera akanyamuneza abarivuga bose. Singizwa Yesu Kristo wadupfiriye ukazuka.